bimeze bite rero ya papa cyangwa kubwira ngo sana twireberaga filime bakise without remorse nta kwicuza kurimo bimeze bite kwa kundi umuntu akora ikintu navuga ati nanone ikintu ngoze nta nubwo nyicuza bega nta kandi umuntu akubwira ati ngiye nana kwica nka kwirega nta remorse nta kwicuza babifiteho urushinara makare bimeze bite ukazanye dore ngo na filime byose biri kumwe abantu babishyuza indirimbo bandusha kugira indirimbo nyinshi mu gasozi ndaje ndaje kandi ngenza ntwika murabizi narakubwiye ngo nta kintu njye njyamo ntaragiteguye neza nitonze bimeze bite abakinnyi bo ni ibyamamare yandacyari namba uno sana papa cyangwa rikaba bataramiye twirira isi Oscar Dos Mambo VP ok ariko urumva uyu mwana ukuntu yinjira muri beat uzi ko nta muraperi ndabona ku isi wumve sana sinababwiye ngo itabi n'iribiririca bacuruza ariko mukeneye kurangura ku isoko wageze itabi bita niyoko n'iki n'iki hano hariho nimero wahamagara kugira ngo ubashe nawe kuba waricuruza urebe Tobacco, the finest tobacco, all the taste, all the time. Go with you.